ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family My family, my first ministry. Turabakunda cyane kandi turabishimiye kandi Imana ibahe umugisha kudutega amatwi, kudukurikirana, gukora subscribe, gukora share, gushyiraho commentaire, abashyiraho comment, hariya hagaragara abazimpa comment inbox. Mwese ndabashimiye cyane, shimira cyane abantu batugana hano Kicukiro hano dukorera bakeneye session za counseling, coaching, mentorship na motivation. Turabashimiye mwese cyane abari online mu Burayi abari muri Amerika za Canada za Australia hose no muri Afrika za Mozambique za Zambia za hehe na hehe thank you so much ndabakunda cyane ndabikunda iyo mbonye umuntu ashaka kugira ikintu akora kugira ngo akunde yubaka urugo cyangwa ubuzima bwe bumere neza development personnel nayo turayikora murakoze rero cyane ubu sire twa tugiye kuvugana ibintu bitatu by'ingenzi ukeneye mu buzima bwawe kandi ukabikora softly ukabikora nk'ubuzima ukabyenda uko imbaraga zawe zingana ntabwo ari ngombwa gukora ibintu biri big cyane kuko hari igihe dutekereza gukora ikintu cyangwa ibintu runaka tugahita twumva biraremereye cyane kubera iki kubera yuko tuba twipashije muremure mu kinyarwanda ariko tuvuga kubera ko uba wiremereje kandi mu by'ukuri buri munsi utuntu ukora duto tuvamo akamenyero twazavamo character tukazavamo ikintu kinini cyane so murakoze cyane mwibuke neza yuko umuntu njyewe mubona wowe uri kunyumva umuntu aba umugabo akaba umuntu w'ibiro ijana ibintu umuntu mukuru yaravuye mu mazi s'il te plaît yaravuye mu kintu kimeze nk'ubusabusa bisobanura ngo nawe hari utuntu wakora duto dusa nk'ubusabusa ariko tukazabyara ikintu kinini cyane ibyo bintu bitatu ukeneye mu buzima kwitaho kandi ukaba sure yuko utuntu duto turi gukora turi kujya gukontribua kuri bya bintu bitatu ikintu cya mbere mu buzima ni marriage goal ni ukuvuga ngo reka tuyiteyo ubuzima muri rusange bwa relationship kandi icyo kintu cya mbere relationship turavuga mariage kugomba kuyitaho urugo rwawe umugore wawe umugabo wawe abana bawe kuba ari single cyangwa aba divorce ugomba kwiyitaho ukamenya gukora relationship yawe wowe n'umutima wawe n'umubiri wawe n'umwuka wawe ahangaha iyo tukiri kuri iyi stage ya mbere cyangwa se iki kintu cya mbere bavandimwe ubuzima niho buryohera bushobora kuryoha cyangwa bukabiha ni hahandi uba ugomba kugira harmony hagati ya body soul spirit ukabona ibyo bice bitatu ntibitagaranye kuko iyo bitagaranye body yawe iri hakurya soul yawe iri hakuno spirit iri hakurya noneho iyo utagaranye wowe ibyo bice bidahuye bituma n'umupartenaire wawe akufata mu gice kimwe cyangwa se nawe tugasanga nawe atagaranye iyo mwese mutagaranye abana baratagarana sosiyete iratagarana ibintu byose birabiha mu buzima nicyo cyagiye wicara ukumva urabihiwe so bigusaba gufata umwanya ugahuza ibyo bice ukongera ukabibumbabumba ukabyegeranya wakumva biri kukunanira ugasaba ubufasha ugasaba umukansela ugasaba wabimbwira ukabifatira umwanya cyangwa se n'abandi bose bashobora kugufasha cyangwa n'ayandi matekinike wowe wakora meditation kwicara ukongera ugahuza ibyo bice akenshi iyo ubizi ko ibyo bice umubiri umwuka n'ubugingo byawe umenya igihe byacomokotse bitakiri kumwe ukaza kongera kubihuza exercice rero ikomeye y'ubuzima ni uko utanabimenya uti bihura ryari bitandukana ryari I don't know ariko iyo bitandukanye ufite ubwoba uhorana agahinda ubwoba bw'ubuzima
budashira uhora muri complaints ubona ko ubuzima butagenda rimwe na rimwe ntago ufightinga ngo ikintu cy'umumaro wisanga uri kurekura ibintu bigufitiye agaciro ibintu bigufitiye umumaro udashobora gufightinga n'ubuzima ukumva warekura bikagenda easily ibyo byose ni ibimenyetso bikwerekana ko bya bice bitatu by'umuntu byagiye bicomokoka kandi hari ukuntu ushobora kongera kubicomekanya. So thank you so much. Ikintu cya mbere ugomba kwitaho nicyo ngicyo, marriage goal, ukamenya ngo non seulement kurya no kunywa, non seulement kwita kubona abana biga ku ishuri ryiza, mufite modoka nziza, mufite inzu, bariye banyoye ntibihagije, bimwe twebwe twakuze kera kuba umuntu yariye akaba yanyoye, it's fine. Ariko pour le moment ubu muri iki gihe ntabwo ari cyo bimeze, hari ambiance igomba kuba hagati ya bya bice bitatu, ubwo yaba ibyawe, yaba iby'umugore wawe cyangwa umugabo wawe, yaba iby'abana bawe, kugira ngo tuvanemo za vide abantu bashobora kuzurishamo inzoga, bakuzurishamo gusambana, bakuzurishamo ibiyobyabwenge runaka. So ibyo bintu pour éviter, ibyo bintu kubyirinda bidusaba ko ibyo bintu tubicomekanya tukabihuriza hamwe tukabumbabumba. Thank you so much. Ikintu cya kabiri rero tugomba kwitaho mu buzima ni income. Income igomba kuba goal, igomba kuba intego y'ubuzima bwawe bukomeye. Imana yaremeye umuntu gukora, Imana yaremeye umuntu juste irema umuntu nyuma yuko iremye ibintu byose irangije mushyira muri Eden iramubwira ngo genda uyihingire. Gukora ni umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Ubu muri iki gihe egal gukorera amafaranga, gukora income, kuzana ibintu mu buzima bwawe, murabizi ubutunzi burakenerwa cyane, amafaranga arakenewe, ibyo bibanza, iryo terambere, ibintu nyine biri materiel turabikenera mu rugo, turabikenera mu buzima busanzwe. Imana ibiduhe, duhirwe, dukore bicemo, urwane no kumenya ngo niki nakora kijyanye n'umuhamagaro wanjye, kijyanye na passion yanjye, nyine nicyo kintu ushobora gukora ukumva uraryohewe, uranezerewe. Apana guhora ukora tuvuge wenda uri mu comptable ariko wiyumvamo ko uri umuririmbyi. So icyo gihe nubwo ubu comptable bwakwinjiriza amafaranga ariko bihita bisanga ya body soul spirit itagaranye birafekta, ugahora wumva amafaranga nturyohewe. Kubera iki? Uri urakura amafaranga mu comptable kandi mu by'ukuri umutima wawe urashaka kuba umu artist, sibyo? So income goal iyo tuyireba ni uko ugomba guharanira gukura income ahantu umutima wawe ufitinga, ahantu umutima wawe uryohewe. Nta kibazo niba uyu munsi uri gukura amafaranga ahantu utahakunda cyangwa wumva atari ushaka, ntago nkubwiye ngo uyu munsi ngo imitsi turike mu mutwe wibaza ngo nzagera kuri ya ntego ryari, oya. Ariko bitegure gake gake, ubitegure uvuge uti nshobora guhumiriza nkavuga nti reka mve kuri izi miliyoni mbanze njye gukora ibintu nkunda. Utegure exit, ubivugane n'umuryango wawe urebe ishobora gupfa muri icyo gihe, ariko umanuke gatoya ujye gukora ibintu umutima wawe ukunda, ubitangire ubirere gake gake, bizazamuke bigere ahantu ushobora gukora les exploits. Aho rero ni ahantu iyo uri gukora ikintu ukunda nubwo utabona inyungu nyinshi ariko wumva umutima wawe unezerewe, nayo ni façon yo kubumbabumba bya bice iyo byatagaranye. Ariko dalentreta income goal irakenewe mu buzima. Dukeneye amafaranga, dukeneye ubutunzi, dukeneye breakthrough, dukeneye ibintu, dukeneye gukora, duhaguke dukore, duhaguke dushyushye umutwe ku mugani, duhaguruke turebe ikintu twakora. Kuko bya bindi twahoze tuvuga bya marriage goal, kenshi ntabwo waryoherwa mu rugo, abana batize, uburwara ntushoboye kwivuza. Ubutunzi kamem ni igikoresho gikenerwa cya buri munsi. Imana rero ibiduhe kandi natwe dushyushye umutwe, tubisengere, tunatekereze, dushake amakonekisiyo n'abantu, tugerageze duhaguruke turebe ko hari ikintu twakora. And then nitubona izo income zirimo ziraza, umwuka w'Imana n'ubwenge n'ibiki byose bize biduhurizeho bitubashishe kwinvestisa ahantu hakwiriye. Kandi mu by'ukuri hose tugire amahoro yo mu mutima, tugire Imana iherekeje ubwo butunzi kugira ngo butatubera impagarara.
Remember, amafaranga ni igikoresho kidukorera. Iyo bigeze ahantu rero amafaranga gukoresha, ukumva ko wakwica umuntu, wahagarara ku bantu, wasenya urugo facilement, ndavugana n'abantu bumva ko ushoboye kwibeshaho utagikeneye mugenzi wawe mubana. So amafaranga agiye kukubera umukoresha yo kukujyana kukumonitoringa, jya kwifatira inzu, ugenda ukora ubuzima bwawe, n'ubundi uyu muntu ntacyo amaze. Remember, umuntu aruta ibintu. Nusha kugira ibintu bya mirenge, nusha kugira ibintu kurya abantu batekereza ko hari ibintu amafaranga yagura abantu. Ariko amafaranga ntajya agura urugo, nta nubwo amafaranga agomba kuguranwa urugo. Ntutekereze ko ufite ubukire bwinshi ngo umaze kumva ngo hari ukuntu umugabanye wabaho adahari. No, you are wrong. Uburya ubumuntu buraruta amafaranga. Rero icyo gihe yaba agiye kukubera umukoresha, kandi mu by'ukuri ntabwo agomba kukubera umukoresha, ugomba kuyakoresha. Ikintu cya gatatu tugomba kwitaho cyane pe, nibabwiza ukuri, ni ikintu cyitwa impact. Burya mu buzima uzabeho w'impactinga ubuzima bw'abantu, ushobora kuimpactinga ni ukuvuga ngo icyo gihe uba wisohorotsemo ugiye mu bandi, apara kugira amafaranga menshi yo gushyira abana bawe mu ishuri gusa, yo kugaburira abantu bo mu rugo rwawe, kugura imyenda myiza, amaparfum meza, imodoka nziza, doko bikagarukira muri kanjyewe n'umuryango wanjye. Iyo bigeze kuri impact, usohoka muri wowe ukajya kugira ikindi kintu wimpactinga mu buzima bw'abandi bantu. Icyo gihe ushobora kwimpacta ubuzima bw'abandi bantu ukoresheje amafaranga. Ubwo ni uburyo bumwe abantu rero bakunze kugarukira kuri ako kantu, ariko ntabwo amafaranga ari cyo kintu gituma impact. Ushobora kugira inama abantu, ushobora kuganiriza abantu. Buriya mu buzima bw'umuntu, umuntu wese uzabona ahagaze, hari ikintu Imana yamubitsemo kidafitwe n'undi muntu uwo ari we wese. So it's a long journey, ni n'ikizami gikomeye cy'ubuzima. Iyo utarasobanukirwa ubutunzi Imana yagushizemo, isi ikeneye cyangwa se undi muntu wo ku ruhande akeneye kugira ngo impacting ubuzima bwe, ushobora kumubera umujyanama, ushobora kumubera entertainer, ushobora kumuganiriza, ushobora kumutega amatwi igihe afite ikibazo, ushobora kumukemurira ikibazo. Twese twahamagawe mu buryo butandukanye. Hari abantu batayihutira gutanga, ariko ushobora kukugeraho mama akakugeraho akanagutega amatwi. Hari abantu badatega amatwi, bo bavuga gusa akavuga. So ntago tugomba gufata umuntu utega amatwi ubitesha agaciro. Umuntu uvuga ntago ugomba kubitesha agaciro. Hari umuntu uvuga ngo uriya azi kuvuga gusa ngo ntacyo akora. Yahamagariwe kuvuga, kandi nabyo hari igihe biba bikenewe ko hari ijambo yaguha rika gufungura mu mutwe ugakorera amafaranga menshi. So ntitugire ikintu na kimwe dutesha agaciro mu bantu badushagaye, mu bantu turi kumwe, cyangwa no muri wowe. Kandi umenye kuzajya ukora icyo kintu, iyi exercice, kenshi mu buzima bwawe, urebe uvuge uti ariko ni iki ndi kumarira abantu like nsohorotse mu muryango wanjye wa hafi, nkasohoroka muri njyewe, ni gute ndimo ndatanga, ni gute ndimo ndadischarging, ni gute ndimo ndakura ibintu bindimo ngo mbihereze isi, sibyo? Kandi remember, aho ngaho little by little, duto duto, genda gake gake. Ntabwo ari ukubyuka umunsi umwe ngo ndumva nshaka kuzaba, tuvuge ngo ndi simbi rya Yesu, ni uri gufasha abantu, oya, ntabwo ari cyo kintu mvuze. Genda gakeya, niba wakwakira umuntu umwe, niba wafasha umwe, ubwo ndi kuvuga nkanjyewe, umuntu umwe nkamuha igihe cyanjye bien, nkavuga ni uyu muntu ndumva ashaka kumwitaho nk'aho ari we isi yose, nk'aho harimo abantu miliyari. Yes, icyo gihe bindinda rush kumva nshaka like ndashaka abantu benshi kuruta uko nafasha, kuko hari igihe ufashiriza abantu benshi icyarimwe ukisanga nta n'umwe muri bo wafashije. Kandi ushobora gufasha umuntu umwe nkaryama nsinziriye numva nageze kuri target y'ubuzima bwanjye. So aho ndavugira njyewe kubera akazi nkora, ubwo nawe urebe ibyo ukora, impact ushobora kugira ku bantu muvukana, ku bantu muturanye, ku bantu ukavuga uti mu buzima kameme ndangije umwaka wose, nshobora gushaka umuntu nishuri, kameme hari ibintu Imana yakoze mu buzima bwanjye, ndashobora kwishyurira abantu 10 mitiwele de sante, ukajya ku murenge ugashaka abantu mwishurira,
urashobora gufata imyenda yawe ukavuga ati yewe mfite imyenda myinshi cyangwa hari ikintu mfite hari ikintu ubitse ubona udakoresha utakinakeneye nyamara hari undi muntu gishobora kugera mu maboko ye kikaba nka zahabu nuraho umuntu umwenda ubona utakiwambaye cyangwa utakiwukunze wamugeraho ukabona uwe ku isi ya Mungu kuva yabaho n'ubwa mbere abonye umwenda mwiza akawukunda cyane ukareba umwenda wabera undi cyo impact go and impact life y'ubuzima bw'umuntu kuko ntago umuntu ashinzwe kurya no kuryama nshuti zanjye ntago rutine y'umuntu yaremewe kubyuka kurya kuryara kugenda ukamera nk'irobo ibyo ngibyo n'amarobo arabikora ariko aho dutandukanye ni robo nuko tugomba ku impacta ubuzima bw'abandi then you feel good if you wafashije abantu ukuntu wumva wishimye ubwo icyo gihe don't judge kwijajinga cyangwa kujajinga undi muntu kuko buri muntu agira ukuntu yumva ashaka gufasha rero abantu benshi babitekereza muri cadre y'amafaranga muri cadre y'ikintu runaka ariko ari n'umuntu unezezwa no gusura abantu kaje gusura nk'umuntu wa nka famiye runaka akicara akayisura akumva araryohewe gusura abantu ni impact hari impact uburi gutanga mu buzima bw'abo bantu so hari ibintu byinshi shuti yange ibyo bintu bitatu tubyiteho cyane ikiruta byose you check your body you check your soul you check your spirit ibyo bintu bitatu ugahora ubasure ku byo bintu bimeze neza mu buryo bw'umwuka rero muri spirit yawe you have to connect to God va muri ibyo bintu bindi kuko nta yindi mana munsi ijo ibaho Satani yita imana n'ibindi byose tugira ibigirwamana byita imana ariko ntibifite imbaraga nk'imana rurema yaremye ijuru n'isi hejuru yo kuturema ikanatwohereza n'umwana wayo w'ikinege akadupfira you see Kristo akadupfira uwo mwami rero tugomba kumwakira tukamugira umwami tukamugira umukiza akaza akaganza mu buzima bwacu kandi no selma kuba yaganza ngo aduhe amahoro aduhe umunezero atubohore ku ngoyi z'ibyaha ariko azanatujyana no mu ijuru remember uyu mubiri twambaye ntabwo tuzabaho iteka ryose turi muri uyu mubiri hari igihe uyu mubiri uzasaza tukawushyira ahantu ukabora ariko hari undi muntu Kristo yacunguye wo mw'imbere yes sorry n'uyu mubiri yarawucunguye kugira ngo tubeho yashenjaguriwe ibicumuro byacu yashenjaguriwe ibyaha byacu igihano kiduhesha amahoro cyari kuri Yesaya 53 irabivuga donc Yesu yaje kuducungura in body kugira ngo adukize indwara n'ibindi byose adukize n'ibyaha tukiri mu isi tubeho tunezerewe ariko uyu mubiri uri limité avec l'âge igihe rwose cyanze gikunze gikoreka uyu mubiri waremewe date d'expiration ariko muri twe harimo ikindi kintu cya eternal life cy'ubuzima buhoraho icyo kintu rero nicyo uba ugomba kugikonekta kuri nyiracyo kugira ngo urukuruzi uyu mubiri nuramukugiye mu gitaka wa muntu azasange azasanganire azajye kubikwa cyangwa se gusanganira umuremyiwe so ako kantu kiteho cyane kugira ngo nuramukupfuye utazapfa uyu mubiri ukabora hanyuma soul spirit yawe na soul yawe hari igihe byivanga byombi bikazajya kuba connected kwa Satani ikuzimu hariho no gushya no kurimbuka birahari hari abantu bazi ngo kurimbuka ngo ntago Imana yabikora n'urukundo Yesu yarabyivugiye urukungu rukurane n'amasaka ariko hari igihe urukungu ruzatabwa mu muriro rero nshuti yanjye ubaye warakurikiye isimbi rya Yesu TV ukazajya mu muriro nababara pe ntarakubwiye kano kantu please akira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe enjoy your life with God wanyumva urwaye wanyumva witegura gutaha mu ijuru ibyo uyu mubiri biri kurangira bibaho nibirangira don't worry uyu mubiri urajya kubikwa mu gitaka ariko wowe urasubira kwa papa wo mu ijuru igihe cyose uri ufite iyi visa yitwa Kristo murakoze rero cyane Yesu abawe umugisha ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family my first ministry